ndabashuje ndetse mbaye ikaze mu kiganiro isanzure mukurikirana kuri wayishata akadomo bwiza akadomo com. Uyu munsi turi ahazwi nka Nyabugogo ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali ku muhanda ujya Kihura. Aho uyu munsi turi buze kuganira na bamwe mu bantu bakora umwuga wo gutwara abantu bazwi nk'abanyonzi. Uyu munsi turi buze kuganira ku buzima babayemo muri kino gihe cya COVID-19 ndetse na mbere yaho yuko COVID-19 iza. Nikiganiro kiraza kuba kirimo ibintu byinshi bitandukanye. Muhawe ikaze nge nitwa Niyo Vungiye David. Wibuke gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu ngoro n'ibiganiro byose. Nitwa Bizimana Emmanuel. Emmanuel, usanzwe ukora muri aka gace? Nsanzwe mpakorera. Ahangaha ubuzima bw'umunyonzi buhagaze gute muri iyi minsi? Muri iyi minsi ubuzima bw'abanyonzi abagenzi ntago bari kuboneka neza. Ubuzima bw'umunyonzi mbere ya COVID-19 ndetse n'uyu munsi wa none tugihanganye na kino cyorezo cya COVID-19. Mbere y'icyorezo cya COVID abagenzi barabonekaga, ariko kugeza ubu ngubu muri iki cyorezo ntabwo abagenzi bari kuboneka neza. Noneho abasekirite nabo n'abaperezida ntabwo baba batworoheye. Ni ibihe bibazo biri muri kano kazi kanyu ko gutwara abantu? Ibibazo biba birimo icya mbere, hari aho bita disantere, aha ngaha duhagaze niho batubwira ko twakagombye kujya dusiga abagenzi, kandi abagenzi tuba dutwaye nabo ntabwo bakemera yuko tubasiga aha ngaha. Nk'urugero, ashobora kuba agiye kwa Mutangana umukuye ku giti cy'inyoni ari bukwishyure 200, ntabwo yakwemera yuko umusiga aha ngaha ngo akwishyure ya 200. Bisaba yuko umusiga kwa Mutangana. None ni ikihe kibazo gituma babwira ngo muhagare hano disantre? Natwe icyo kibazo ntabwo tukizi, ntabwo bigeze babidusobanurira. Abayobozi banyu mu bibabwiye bababwira yuko ari ikihe? Nabo nta kintu badusobanura, batubwira yuko gusa bitemewe. Wagenda wagera hari haruguru muri feruje urenze disantre baragufata, akaba yagiye bakujugunya mu icumi amafaranga. Muri ino minsi nayo ari ikibazo yarabuze, cyangwa se bakaguca igihombo. Ngo iyo bagufatiye haruguru uhita wishyura amande ibihumbi icumi? Hari igihe bagupakiza akamodoka kakakujyana mu icumi. Mu icumi ubwo ni ahagana he? Igare bararifata bakarijyana ku murenge. Kujya kurikuraho wishyura amafaranga ibihumbi icumi, kandi kunyongera ibihumbi icumi muri ino minsi nabyo aba ari ikibazo. Yavuze ngo kunyongera amafaranga ibihumbi icumi ni ikibazo. Hano iyo wakoze neza ushobora kwinjiza nk'amafaranga ni? Ubundi biterwa n'uko umuntu akora, hari ushobora kubona ibihumbi bibiri, hari n'ushobora kubona bitatu ku munsi. Wageze hano nka saa ngahe? Njyewe nza hano mu kazi saa 11 za mu gitondo. Uteganya yuko uri buze gutaha umaze kwinjiza nk'amafaranga angana iki nk'ubu ngubu? Njyewe naje mu gitondo saa 11, ndakora mu gitondo saa 5 zigeze ndataha njya guteka ndaruhuka, maze kuruhuka ngarutse mu kanya saa 8, ndibuze kuza kuvamo saa 3 mbonye ibihumbi 250. Tubwire ni ibihe byifuzo we watanga? Icyifuzo ni uko mwadukorera ubuvugizi nabo bakajya badushyira hamwe imiyaga. Ngiye nitwa Tizere Jean de Dieu, nkaba ndi umunyonzi nkorera hano muri Nyabugogo. Jean de Dieu, tugusanze aha ngaha utubwiye ko uri umunyonzi. Twagiye tubona amagare menshi barimo kugenda bakusanya, ni ukubera iki? Nyine twebwe ntabwo tuba tuzi impamvu badufata, twebwe tuba duparitse ahantu bakaza bakavuga ngo ntabwo ngaha duparitse ngo hemewe. Noneho tukababwira se mu mugira ngo tujye guparika he? Noneho barangiza bakavuga ngo twarigometse ngo turashaka kurwana, barangiza bagahamagara abapolisi no ku murenge bakaza bakadufata bakanadufunga. Batubwiye ngo ariko ngo abanyonzi bafite ahantu baparika hazwi nka disantre? Oya, naho gusa na perezida w'amagare nawe yaba hari, ntago ashobora kuba yaba yaratubwiye ngo ahantu duparika. Nta hantu yigeze atwereka duparika, kuko urabona ko turi abanyonzi benshi, ntago twaba twarigumuye. Ni ibihe bibazo mukunda guhura nabyo mu kazi kanyu ka buri munsi hano nk'abantu bakora ubunyonzi? Ibibazo tugenda duhura nabyo ni aba basekirite bashyiramo
bamwe baba banywa inzoga abandi basinze bagakoresha ibintu byo guhamagara inzego zo hejuru twebwe tutananiranye ngo twumvikane ngo baduce nayo mane ubu ngo baba bifuza yuko twaba amafaranga bakashyira mu mufuka wabo batagiye muri atajya muri koperative ni kuvuga ngo kugira hari benshi bakaruswa mwiyo baramutse bafashe nk'igare ryawe iyo bazi yuko uje vuba mu muhanda barakubwira ngo bagorere ngo inzoga ngo hari mu mashyirahamwe waba utaye guze none bagatangira bakaguhiga nk'umuyobozi wa koperative yanyu icyo kibazo yabakizi yuko hari abantu bajya bakwa iyo ni ruswa bakwa nyine iyo bakwa iyo ruswa yuko batanga amafaranga yari bashya muri koperative umuyobozi wa koperative ntago abizi kuko yaba abizi ntago bakwirwa bafata amagare ngo bajyane ngo mu icumi kandi twebwe tuba muri koperative rero perezida w'amagare ntago abizi kuko yaba abizi nawe yaba abahibereye akazajya abona bino bintu by'ukuntu bari babadohotera mbese iyo utamuhaye n'ikintu ugahita gufata nyine utakimuhaye cyangwa se wenda mukaba mufitanye ikindi kibazo cyo muri karitsiye awugeramo hano agahita gufata ni nk'ibi bihe byifuzo watanga njye cyifuzo cyanjye ni ukuntu mwatuvuganira nyine ku kibazo cyo kuba nyine abasekirite nyine badufata nyine mu buryo nyine butaba bubuzwa nk'ubu hari igihe ushobora gufata umusekirite ukamubaza ikarita ntayikwereka ari umusekirite udafite ikarita y'akazi akagufata noneho mukagondagora mwatuvuganira abasekirite bakazajya baba bambaye inifomu bakabaduha amabwiriza yuko ahantu twaparika atari ahantu ho kuvuga ngo tuzatubaha amafaranga atari bujye muri koperative nk'ubu ngubu mbere umuyobozi wa koperative bita Gatera baduhaga agapapuro baduhaga agapapuro k'ijana bakita umusoro birangira abantu basoresha batanga ubwo bukarita batabuduha ubusanzwe hano tujye twumva ngo abamotari bagira ibyangombwa bibaranga ese namwe murabigira twebwe tuba muri koperative n'icyangombwa nyine kiba kigaragaza yuko urimo ikarita yuguriwe hari icyo ufite hano ubungubu nibwo nari nyiza ibyangombwa ntabwo nabizanye murakoze cyane ya watangira wibwira abakurikiye bwiza navutse 81 tubabwira amazina yawe Nyandwe Emmanuel tugusanze ahangaha tubwire ubuzima bw'ahantu nk'umuntu w'umunyonzi bwifasha ubuzima bwawe mu bunyonzi twebwe turabangamira cyane nk'ubu ejo abapolisi baraza bagafata igare bagahita barijyana hariya kandi tuba twibereye ahangaha ahantu baba baduhaye parikingi ubwo bagahita bahamagara abasekirite bagahita barijyana ngo tanga bitatu cyangwa ukajya kubona ukabona baryanye Kimisagara ubwo ugatanga icumi babwira yuko hari abantu twavuganye baratubwira cyane ngo disantere niho babwiye kujya mu pariki ahangaha niho parikingi baduhaye ubwo bibaho yuko baza bakaritwara kandi uparitse ahantu babiri bose baraza bakayajyana ejo bundi hari amagare bajyanye abiri n'abapolisi n'abapolisi bayajyanye rwose ibyo ngibyo ni ukuri kandi kubona n'abagenzi banjye hari abarahari nk'abayobozi banyu babahagarariye babivugaho iki twabonye hari igihe babikora nk'umuyobozi wacu atabizi kuko baraza bakayajyana nk'umuyobozi wacu atabizi kuko umuyobozi wacu yaduhaye guparika ahangaha ariko baraza bakayajyana ahangaha nk'abayobozi batabizi ni ibihe bibazo birimo hano muri kano kazi kanyu ka buri munsi utubwire nk'ibibazo nka bitanu ubona bibahangayikishije ikibazo kiduhangayikishije ni uko abasekirite bacu iyo tuje baradufata kandi bakadufata perezida atabizi bakwiyambaza perezida akaza akababuza ariko mu bigaragara cyane perezida atuba hafi kuko ataturi hafi abasekirite batumerera nabi kuko uyu musekirite yagufashe uyambaza guhita uhamagara perezida akaza akakubwira ati ibino bintu murimo mukora ni ibiki ubwo igare ryawe bakarigusubiza wagenda bagufatira ahatemewe nyine ugatanga amande hano nk'iyo nk'umunyonzi yakoze neza abasha kwinjiza nk'amafaranga uwo mafaranga arabuze ni nka bibiri tubwire mbere ya covid 19 ukuntu byari byifasha ahangaha mu kazi kanyu k'ubunyobwa mbere ya covid 19 byari bimeze nabi abapolisi baratugonze batujyanira amagare byari bimeze nabi
ishusho y'umunyonzi wa mbere ya COVID-19 itaraza ndetse n'uyu munsi wa none tugihanganye na COVID-19. Bose bose naba ngaba bose barahari. Watubwiraga ngo ubuzima mbere ya COVID-19 ntibwari bworoshye amagaranye. Bwari bworoshye cyane rwose. Twari tumeze nabi kuko byariguma mu rugo. Wazanaga igare bagahita barijyana. Ariko ubu ngubu turisanzuye. Ese mu minsi yashize twigeze twumva ngo bagiye kubaha amakasike. Amakasike nabyo turabivugaho. Haje abantu baraza baratwandika ngo bagiye kuduha kasike. Tugatanga inote y'igihumbi. Izo kasike nimba zaraje, nimba zidahari ntago tubizi. Bajyanye amafaranga menshi cyane. Haje ngo abantu bahagarare nge kwiti. Turayatanga twese tuzi ko bagiye kuduha kasike. None twarahebye. Ese nkamwe mu kwirinda COVID-19 ni nk'iki twabonye abamotari bafite hand sanitizer mwebwe ba nabo natwe twaze gite ngese. Nta munyonzi waza mwanga atayifite. Kuko n'umusekirite ni yabanza kukubaza. Tubwire nk'ibyifuzo watanga nko ku buyobozi. Ibyifuzo twatanga nuko bajya gutyo nuko baduha za kasike batwemereye. Byibuze na abantu bangana iki batanze ayo mafaranga. You're right, ni ikiganiro isanzwe turi kugenda tuganira ku ngingo ijyanye n'imibereho y'abanyonzi hano mu gice kizwi nka Kiruhura hano mu karere ka Nyarugenge. Ubuzima bayeho muri iyi minsi aho bari kugenda batuganiriza imbogamizi bahura nazo n'ibibazo ndetse n'ibyifuzo batanga ku buyobozi bwabo. Warigiye kumbwira ibyifuzo mwifuza. Twatanze amafaranga menshi cyane ya kasike. Nacyo koza ni igihumbi twagiye dutanga. Batubyaho kandi tuzatanga. Nimba barimo barazikora hari ntabwo baraziduha. Nk'ubu abayobozi banyu babahagarariye babwiye yuko ibyo bintu bigeze kuko urumva perezida we murahorana buri munsi mu buzima bwa buri munsi. Perezida wacu atubwira ko kasike ziri hafi kuduza. Murakoze cyane. Murakoze. Gani? Kandi mbona urifite mana? Dore nyiraryo ngo. Ntabwo ari ryo patoro. Reka tuganire. Njya tugusanze aha ngaha. Hano bahita? Disantere. Hano ubuzima hano bwa disantere bumeze gute ku muntu w'umunyonzi? Ubuzima ku muntu w'umunyonzi rero twakoraga ariko umuntu akaba yabona nk'umubyizi w'igihumbi ku munsi. Ariko hari ubwo hajya haza nk'ibintu nimba ari umukwabu sinzi nimba ari iki. Abanyerondo bakadufatira amagare bakayajyana Kimisagara bakaducira ibihumbi icumi. Ubwo ayo magare ntituzi ngo ibyo bihumbi icumi babiduciriye iki ntawe ubizi. Ntabwo ubuze icyo bakubaza. None nko abayobozi babayobora iyo mubibagejeho nk'icyo kibazo babivugaho iki? Nta gisubizo badusubiza. Nk'ubu nkuriya ni perezida n'abasekirite turabafite ariko nabo nta kintu badusubiza nyine. Barayajyana nk'uko ariko ntiwanababwira ati mudufashe mujye kuyatugomboreza wirwanaho ugatanga ibihumbi icumi. Kandi urumva kubibona biba ari ikibazo. Wanyongera igihumbi nacyo hari ubwo ufite igare rya bosu verisa. Ubwo bwo kubyo ibihumbi icumi byazavaye nkamwe ntazatuvuganira mu ubu hano harimo abantu bafite amagare bajya ku verisa kandi numva bambwiye ko amafaranga hano ari bo. Barayafite bajya ku verisa. Ba verisa ya buri munsi ya buri munsi. Umuntu yakoze neza hano ashobora kwinjiza nk'amafaranga n'iki? Rebye ni warenze ibihumbi bibiri rwose. Ntabwo wabirenze. Urya ni cya kibazo. Noneho ni ufite na verisoma. Ariko batagufata nyine wajya wihangana kugira ngo ujye kwiba. Cyangwa ubere umuzigo leta. Wagomeza ugakora muri ako kazi. Ikibazo ni uko leta ari iri kutubera umuzigo. Kuko ndahamya bari abanyerondo baba bafite leta yabatuma. Kujya batwara ayo magare yacu. Ni ikihe cyifuzo wowe watanga kuri uge? Atanga. Nuko baduha uburenganzira busesuye nk'abanyarwanda. Kuko dufatwa nk'aho tutari abanyarwanda ubu ngubu. Njyewe iyo ndimbirebye. Ubwo bakaduha uburenganzira nk'abanyarwanda
tugakora tugakorana n'amakoperative yacu kuko amakoperative gukorana nayo nacyo bitwaye hari ubuyobozi mwishyiriyeho bwa koperative nk'ibyo bibazo na nama zijya zibaho mukicara mukaganira kuri ibyo bibazo inama nyine iyo zibaye nta gisubizo kizima baduha nta gisubizo kirambye baduha murakoze cyane cyo rwose tuganire boss baganire Lloyd, Nichiganiro is on the right to get a Tugan. You want to come visa Alfred and the secret officer of our security of Corona Molina Bogogo, Vashins, Avanyons. Murako Kazika, you mean Mutugekona, the secret officer. Wundi, secret officer, no more cooperative, Yavanyons, Avashins. Abashinzwe abayobozi bashinzwe abanyonzi hano mbese n'abasikirite muri makeye magarari y'abasikirite bashinzwe gufasha aba banyonzi mu gihe runaka barenze disantire kuko hatemewe ko akubuyobozi ba bwarabisabye ko nta muntu wemewe kuza gutera akavuyo hano w'umunyonzi agomba kugarukira hano disantire kuri feruje ya mbere noneho yageze hano baramufata bakamugira inama agasubira inyuma noneho ubwo ngubwo iyo yemeye gukurikiza amabwiriza asubira inyuma nta biba birenze nyuma y'ibyo niyo bibayeho yuko atubahiriza amabwiriza ese bigenda bite no kuvuga ngo hari amande ubwabo babarigeneye kandi iyo ni konte yabo iyo ni konti yabo nubundi ijya hayo mande babiyemereye y'igihumbi bacibwa ubwabo biyandikiye muri stati yabo nitwa Gatera Jean Dodier ni umuyobozi wa koperative Kikota Vivemo ukorera mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Kigali twa Jean twatinimo kuganira na bamwe mu bakora ubunyonzi muri kano gace aho bagiye batugaragariza bimwe mu bibazo bagenda bahura nabo mu kazi ka buri munsi bimwe muri byo harabaje batubwira yuko bahawe uburenganzira bwo guparika hano hantu duhagaze bambwe ko bayita disantre yego twagiranye inama n'ubuyobozi batwereka parikingi hano ku kiro cy'abasirikari kuri disantre uvuga ngo igari rivuye giti cy'inyoni rigomba kugarukira hano kuri feruje za disantre irivuye mu gatsata rikagarukira ku kiraro cyo mu gatsata risubira mu gatsata yego ubwo twaganiraga nabo batubwiye ko hari igihe bijya bibaho yuko bashora hari igihe bajya batwarwa amagare kandi n'ubundi baparitse aho basanzwe baraherewe uburenganzira icyo gihe byagenze gute icyo kibazo dukunda guhura nacyo hari nk'ukuntu nk'abanyerondo baza gufata amagare n'ubwo ngo iyo babahaye ode kuza gufata amagare bafata iryo babonye ryose ari uri mu ikosa bakamufata ari nawe undi utari mu ikosa wubahirije amabwiriza bakamufata rero nabyo tubashe kubabwira ati uyu nguyu aparitse ahantu hemewe nk'abayobozi babo abanyoni bahita batubwira ati twebwe badutumye gufata amagare igari iryo ariyo ryose yego ni bande babaha ubwo burenganzira bwo kuza gufata amagare ni umurenge nk'iyo muganire n'ubuyobozi bw'umurenge kuri icyo kibazo cy'ifatwa ry'amagare umurenge wo ubabwira ubaha icyo gisubizo ubuyobozi bw'umurenge bwo butubwira ko abafashwe ari abarenze ku mabwiriza kuko abanyerondo babaje gufata amagare bo bemeza ko babafatiye muri feruje ahatemewe haboneka nk'aho ndi bavuga ati nge bamfashe ngenda cyangwa se mpagaza hemewe ntago byumvikana hari bamwe batubwiye ngo hari amafaranga batanze yo kugura kasike batubwiramo n'ibintu bijyanye na equity gusa kugeza kuri ubu ngubu batubwiye yuko ngo batarazigezweho ibyo ngibyo twakoranye inama baradutumije Gasabo Kicukiro na Nyarugenge dukorana inama ko umunyonzi agomba kuba afite kasike afite ijire afite itara ndangacyerekezo aho yerekeye akaba ari agacana itara ahantu agiye kwerekera ariko kugeza uyu munsi amafaranga badusabye gutanga twarayatanze baciye mu makoperative dusinya n'amakontra ko ayo mafaranga abanyamuryango bayatanga
kugeza uyu munsi dukorana inama ku mujyi wa Kigali twakoranye inama na Ben Holding na n'umuyobozi n'abayobozi ba Radiant ko umunyonzi azajya yishyura igiceri cy'ijana twumva ni ibintu bitworoheye tubishishikariza abanyamuryango ko ari ibintu byoroshye ariko kugeza uyu munsi turacyameze nk'aho tukiri mu kajagari kubera iki tugitegereje bya bikoresho ngaka rero kari muri tumwe bari bazanye nuko ingumba na urabona kangaka gutya ubanza akanyati nakafite urana niba kari kwaka gutya kazaba kari kwitara urana ko kari indanga cyerekezo nubanga kangaka kazaba kari kwigare inyuma kwigare none umunyonzi niba agiye kumanuka hepfo agiye iburyo azajya kanda akajya iburyo niba ari ibumoso akate kajya ibumoso yego yabashimiye mwese twabanye mu kiganiro isanzure uyu munsi twaganiriye ku bibazo abakora umwuga w'ubunyonzi cyangwa se uzwi nko gutwara abantu ku magare ibibazo bagenda bahura nabyo mu buzima bwabo bwa buri munsi mu kazi kabo aho batugejejeho bimwe mu bibazo byabo ndetse tugira n'amahirwe yo kuganira na bamwe mu bayobozi babo batubwira imbogamizi ndetse nibyo barimo gukora kugeza kuri ubu ngubu mwumvise batubwiye bati hari amafaranga bagiye batanga yo kugura amakasike ndetse batubwiye aho ibyo bintu bigeze kugira ngo bazayahabwe ndetse batubwira yuko nabo abayobozi babo bavuze ko nabo bagitegereje igihe bazamenyeshwa hano twari turi ni Kiruhura mu karere ka Nyarugenge ku muhanda uturuka mu majyaruguru ndetse ukazamo n'imodoka zituruka mu ntara y'Amajyepfo mugiriye byiza nitwa David Nobu.